Reka rero twihuse cyane tudatinze twongere turebere hamwe izi breaking news ni amakuru mashya cyane yashyizwe hanze n'ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ubu ni ubutegetsi buyobowe na Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ubu rero yamaze gufata umwanzuro mushya, ni ibintu byahinduye isura, aho noneho yatumije abarwanya u Rwanda bose aho babarizwa ku isi yose. Ni mu nama idasanzwe ngo izabera Kinshasa, ikaba inama rero ngo bagiye kwanzuriramo uko bagiye gutera igihugu cy'u Rwanda. Niyo makuru tugiye gukomeza turebera hamwe rero muri iyi nkuru yacu nongeye kuguha ikaze. Gusa nkanakwibutsa ko tuba tukugezaho amakuru atandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda, kandi biroroshye gukomeza kuyakurikira ukanayabonera ku gihe no kureba hasi handitse subscribe, ubundi ukajya uwa mbere mu kuyabona. Reka rero tudatinze turebere hamwe ibijyanye n'iri tangazo ryashyizwe hanze n'ubutegetsi bwa Tshisekedi. N'abanyepolitiki barwanya ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda bo mu bihugu bitandukanye byo hirya no hino ku isi barateganya guhurira mu nama karundura izabera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, ikazayoborwa n'abarimo Tshisekedi. Ni mu kwezi gushize nibwo byatangajwe ko abo barwanya leta y'igihugu cy'u Rwanda bari batangaje ko bateganya guhurira muri kimwe mu bihugu byo ku mugabane wa Afurika mu kwezi gutaha kwa Nyakanga. Icyo gihe ntihigeze hatangazwa icyo gihugu icyo ari cyo, gusa amakuru kuri ubu akomeje kutugeraho aravuga ko inama izabera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ni nyuma y'indi nama n'ubundi yabereye i Washington DC ni mu kwezi gushize, yahuje abarwanya u Rwanda bari biganjemo abasanzwe baba mu bihugu birimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Canada. Aba barimo Gasana Eugene Richard yahoze ahagarariye u Rwanda muri Loni, amaze igihe yarahunze ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda. Charles Kambanda Jean Paul Turayishimiye wahoze ari umuvugizi umutwe w'iterabwoba wa RNC n'abandi batandukanye. Itangazo haba biyita ko bahuriye mu rugaga ruharanira ineza y'abanyarwanda basohoye nyuma yo guhura kwa 20 Gicurasi riravuga ko icyari cyabahuje ngo ni uguhuza amajwi, hanyuma bagasaba Perezida Paul Kagame gufungura urubuga rwa politiki ku banyarwanda bose kugira ngo bagire uruhare mu rugendo rwa politiki y'igihugu cyabo. Ni kuri iyi nshuro aba barwanya ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda bagiye guhurira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, mu gihe hashize umwaka iki gihugu kirebana ingwe n'igihugu cy'u Rwanda. Hari amakuru akomeje kuvugwa avuga ko Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo azayobora iyi nama izaba yahurije hamwe abarwanya igihugu cy'u Rwanda, hanyuma rero ngo bategure uko bakuraho ubutegetsi. Ibi kandi byatangajwe nyuma y'uko n'ubundi Tshisekedi agaragaje ubushake. Umwuka mubi hagati y'ibihugu byombi wadutse nyuma y'igihe inyeshyamba zo umutwe wa M23 ziri mu mirwano n'ingabo za Congo Kinshasa igashinja Kigali guha ubufasha uyu mutwe iby'u Rwanda ruhakana, ahubwo rukayishinja gukorana n'umutwe wa FDL rumaze imyaka hafi 30 ufite umugambi wo kuruhungabanyiriza umutekano. Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo nawe ubwe yigeze gutangaza ko ashyigikiye umugambi wo gukuraho ubutegetsi bwa Perezida Paul Kagame yakunze kugaragaza nk'umwanzi ruharwa igihugu cye gifite. Ni Tshisekedi Tshilombo mu mwaka ushize wabwiye urubyiruko rwo mu gihugu cye ko Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi ari abavandimwe n'abashiki babo mbere na mbere, ngo bakeneye ubufasha bwabo kugira ngo bibohore. Ntaho bahuriye n'ibyo abayobozi babo babashyiraho nk'uko Tshisekedi yabitangaje icyo gihe. Nimo kabafate rero nk'abanzi, ahubwo ni abavandimwe bakeneye ubufatanye bwacu mu gukwirakwiza ndetse no gukiza Afurika abo bayobozi babasubiza inyuma. Nguwo Tshisekedi rero wagaragazaga ubushake bwe bwo gukuraho ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda. Hari amakuru avuga ko Tshisekedi nawe ubwe ngo yemeye guha abarwanya u Rwanda indege yo kubazana muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ndetse naho gukorera iyo nama batekanye n'ibindi byose bizakenerwa. Ni mu gihe Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo yaba yakiriye iriya nama, byitezwe ko umubano wayo n'u Rwanda ushobora gukomeza kuba mubi kurushaho. Ni mubo rero byitezwe ko bagomba kuyitabira, harimo Eugene Richard Gasana mu kwezi gushize wakiriwe na Tshisekedi Kinshasa
kugeza ubu ngubu ntiharamenyekana ibyo aba bombi baganiriye, gusa ibitekerezwa nuko uriya wahoze ari umudiplomate w'u Rwanda ngo yaba yari muri gahunda yo gutegura iyi nama ndetse nuko banoza ibyo byabo byo gutera igihugu cy'u Rwanda. Kayo nguko rero mu by'ukuri nama kuri adashimishije habe na gato, ariko nanone nkuko byakomeje kugenda bigaragazwa na guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda, u Rwanda ruriteguye mu gihe cyose aba bashyira mu bikorwa iyo migambi yabo mibisha, ikizaba nuko izakama ikimasa. Amakuru tuzakomeza gukurikiranira hafi nk'ibisanzwe gatanu kuri gatanu, reka turi dukomereje no muri aya ntuge kure nge mu kanya gato none ndagaruka mugezaho n'andi makuru. Ibi byose icyo bishyira nyirango nimba abantu bakurikiye muri iminsi ishize amakuru yatambutse agaragaza yuko uwungirije ushinzwe iperereza mu gisirikare cy'u Rwanda aherutse gusohora amakuru avuga yuko mu karere ka Kibiyaga Bigari aho u Rwanda ruherereye hagiye kuba intambara, noneho we anabisobanura avuga ko iyo ntambara ishobora kuzarangira isa nkaho ihinduye ubutegetsi mu bihugu ngo yaravuze ngo iyo ntambara ishobora kuzaza mu karere ishobora kuzasiga kimwe nango mu bihugu bibiri ubuyobozi buhindutse. Rero komeza yabitangarije hehe ibyo? Banabise kuri za Twitter. Noneho icyo navugaga rero nuko kigambiriwe hagati aho muri aya mavugurura ya Leta y'u Rwanda, amavugurura Perezida Kagame yakoze, nuko bigaragara ko mu karere k'Ibiyaga Bigari harimo intambara koko, harimo intambara irimo gutegurwa ndetse itangazamakuru byo mu Rwanda bijya bigaragaza yuko ngo mu gihugu cy'igituranyi cya Congo Kinshasa ngo barimo gutegura barimo kugura intwaro nyine kugira ngo bazatera u Rwanda. Ibyo ni ibintu rero bihari, ni ibintu birimo. Iyo muvuze ngo ahari intambara irimo gutegurwa, iyo ntambara irategurwa nande, ababivuga ni bande? Nibyo navugaga ikinyamakuru cyegamiye kuri leta y'u Rwanda kiri mu byabitangaza kivuga ku ruhande rumwe, ruhande rwa Congo, ko ngo Congo Kinshasa irimo itegura intambara irimo igura intwaro zo kuzatera u Rwanda, zo kuzahungabanya umutekano w'u Rwanda. Ibyo rero murabona mu minsi ishize, reka mvuge mu minsi ishize, aho bimwe mu bihugu bikomeye nka Leta z'Ubumwe za Amerika n'ibindi byagiye bitangaza bivuga ko u Rwanda rufasha uriya mutwe wa M23. Ibyo rero bihakana ari ku Rwanda. Nyine kubihakana nta nari mu Rwanda rwanabyemera, kuko nyirango nimba munibuka muri za 2012 byaragaragaye ko u Rwanda rwagiye ruhakana, ndetse na mbere yaho u Rwanda rwagiye ruhakana ko rutigeze rugera muri Congo, ariko nyuma byaje kugaragara ko rwagiye muri Congo. Ariko icyo navuga hano cyane cyane kijyanye n'ayo mavugurura, ntabwo umuntu yavuga ko arimo kuba kubera umuntu akavuga ngo arimo kuba gusa. Ubundi amavugurura mu gisirikare nango si mu nzego za Leta, akenshi aba Leta ikavuga iti reka dukore amavugurura, yenda hari aho abantu bakoraga nabi barushaho gukora neza. Ariko muri uru rwego rwa gisirikare ntabwo ariko bimeze. Perezida Kagame arimo arabona ko hari ibintu bitarimo kugenda neza, cyane cyane ku bijyanye n'abasirikare ashobora kuba yaha amabwiriza runaka ntibayumve, noneho agahitamo kuvuga ati reka mfate mpindure nshyiremo uyu nguyu niwe wanyumvira kurusha. Kuko akenshi na kenshi iyo harimo nk'ibyo navugaga, harimo ibyo kwitegura intambara nango se kubona ko hashobora kuba ikibazo cyatuma intambara iba hagati y'igihugu n'ikindi, nango se kubona ko igihugu cyarindirwa umutekano mu buryo kuri igihugu babishaka, umukuru w'igihugu we icyo ahitamo gushyiraho babasirikare babazi ibintu umuntu yakwita personal leadership ya buri muntu, imikorere ya buri muntu yihariye mu byerekeye ubuyobozi bwa gisirikare. Ariko akazamo n'ibyo bya psychology byo kumenya umuntu uburyo ateye, uburyo se aramutse ahawe amabwiriza yayakira ntiyayakira, se yabanza akavuga ati ese nyakubahwa bino tugiye mumbwiye turabikurikiza turabikora gute,